We Kadogo, we Kadogo, nawe uri hano? Sinashoboka. Kajye mu cyumba ndebe mu cyumba naba arimo. Reka muhamagare numve. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, n'amabanga yanjye yose azi. Ahantu nagiye ndya za ruswa, ahantu nagiye mpohotera igitsina gore, none kuriya ari we bodyguard nizeraga, Kadogo wanjye, akaba ankoze ibi bintu. Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka. Telefone yaba yayikuyeho? Ariko ntago nzava kuri iyi ngoma gutya, ngomba gupanga indi plan B. Kamamagara umusore wanjye najyagamo akazi kera ka misiyo z'ibanga kagakora neza, kanongere mwiyambaza, kuko aho ndi ndebye nabi nashiduka na gereza nyibonye. Nari gavana, none ibaze suzuguwe. Kamamagare umuhungu wanjye uyu we, ndabizi aba ahari igihe cyose kuko dukorana misiyo nyinshi. Halo, imeze gute muhungu wanjye? Eh. Uyu munsi ndongeye ndakwiyambaje kuri ka kazi dusanzwe dukorana k'ibanga. Eh. Kadogo wanjye wa wundi nari ifite wancungeraga umutekano n'umunsi, musize mu rugo, musigana n'umutungo uhenze, none sanze yagiye n'umutungo wanjye yawutwaye. Ndagira umunshakire, wamumbonera? Kadogo wawe namubona, kuko mu kanya gashize, nko mu minota nka 30, hari ahantu nari mubonye. Hari ahantu wari umubonye mu minota 30? Yego. Urabizi ko dusanzwe dukorana ku ibanga rikomeye. Yego. Akazi ni ka kandi, amafaranga ni yayandi. Nakubwiye ko ntacyo nzashaka nzakibure, ndi gavana w'uyu mujyi. Nta kibazo, reka nze ngikurikirane mu minota mikeya itarenze 20, ndawumugejejeho Kadogo wawe. Mu minota 0 ndamushaka. Sawa sawa, reka mbigerageze. Ndagira umumbonera umutungo wanjye atarawubangamiraho na gake. Sawa sawa. Sawa. Mfite abahungu batajya bantenguha, ariko uriya mwana kuki abikoze? Kubera iki ashaka kuwushyira hasi? Iki gihugu naragikoreye, none ashaka gutuma asubira hasi. Ntabwo bishoboka. Kugira ngere kuri iyi ntebe byarangoye, byaranamvunye, nta munsi n'umwe nzigera nyivaho. Rwose nakazanye. Nyuma na nyuma uramuzanye. Muhumurira munda, shyira hano hasi, shyira hano hasi, shyira hano hasi iwanjye. Nkagusigira umutungo wanjye, warangiza ukawutwara. Ndashaka umutungo wanjye. Bose, reka musobanurire, bose, reka Umva. musobanurire. Ndagira ngo mubwire, mu gihe utaranzanira uriya mukobwa wawe, ni wowe uzi aho wamujyanye, urumva neza? Umva sharukara, kwipagasi biba bifite umubiri ukomeye, ndumva intoki zivunaguritse. Umva, hariya hirya urabizi cya cyobo tujya dukoreramo gahunda? Yego. Ndagira ugafata ukajyana ukajugunyeyo, nikatambwira aho wa mukobwa ari, turakarekerayo, twoherezeyo tugakura. Gira vuba. Kadogo ntabwo ashaka kuba dinari. Navuze uti reka mbasobanurire ahantu ari. Atinze kubwira. Ese mana we, yakamyo byagenze bite? Komeruka bavuga ngo aragonze, byagenze bite mana? Sha, baracyayifashe, cyari muri polisi. Twari tuzi ko bakijyanye kugifunga ndaga. Nawe nanagize ubwoba, nawe ati Ntabwo bya Ariko nuko amahirwe wagize nuko wagize assurance. Iyo utaza kugira assurance kaba karakubaye. Cyane ni ukuri pe. Aye, ntabimubwiye. Ndahira. Bitewe Njyewe n'uko rero bariye, dore reka mbasetse. Rero ikintu natekereje nawe, ntashobora kuba yarabonye wa mukobwa mwabonye agahita agomba ari kuko cya gihe buriya mwarangaye kuriya ngo bigende gutya. Oya, itonde, nijya ukwibukije neza, tuzi ubanze wumve. Mwebwe mwabonye uriya mwana muba murasaze mwese, muramureba. Mwashukuye. Muzamugabanyamo ibice bingahe? Mwashukuye wagira ngo ni ubwa mbere mwamubonye umukobwa. Neza, reka mbanze mbabaze, ubundi mwese ninde yakwemera muri mwe? Usona turi babiri. Urabona se turi babe ku buryo atatwemera? Vugisha ukuri, nta makuru ufite. Rero umwe nta makuru mufite. Bizasaba imbaraga. Uzi ibyabaye se? Izi imbaraga. Wumva nyine ibyabaye, njye namukuyeho akanomero kera, ubu mwibitseho, ni ukuri. Ntabwo. Serious. Ahubwo umva, reka Ntabwo dufate wamubera umwanzuro. inyinshi. Reka mbabwire. Ntabwo wamunwa. Reka mbabwire, murabizi mwese muri inshuti zanjye, ariko iyo nitegereje mbona kandi ko tumaze kuba abagabo. Mbona buriya, umva, uzi ko tumaze kuba imbwa man. Mbaje kuba imbwa? Tumaze kuba imbwa iwacu. Neza neza, ubu wabaye imbwa. Abonye. Reka, reka, reka. Ubu uri imbwa. Ahubwo mukwiye gufata umwanzuro. Imbwa wu uramuka. Wowe mukwiye gufata umwanzuro, mugashyira abana mu mago, mukareka gushukura kuriya. Oya, ariko byo kariya kana ngenda gatamo. Umva. Ah, ntabwo wamuntwara ibyo byihuriro. Serious. Ibyo byihuriro ntabwo wamuntwara, ntabwo. Ko numva se mwese mwamushegeye, ko nomero ntazayibaha se muzamukura? Ari wowe urashukura, ari n'uyu nguyu arabura agashukura, nawe waramubonye urasotora. Uriya ni uwanjye. Mufate umwanzuro. Uriya ni uwanjye. Nyamara inama Ndetse ko nemba mu murwanira turi muri benshi. Ahubwo ntabwo nzabarya akanimero. Bande? Iyo uzamutwara. Rero Ibyo kuvuga ngo uzayirya mfite kangahe? nimero, ibyo kuvuga ngo Ninde mfite se nimero. uzayigura? Nawe Na telefone yanjye ntimuzayifata, ubwo bizagenda gute? Noneho se ahubwo wari ubizi? Eh. Njyewe niwabo ndahasi, nzamusanga iwabo. Barimutse. Si uheruka baba mu Gitega se? Si bo baherukira baba mu Gitega cya Nyamirambo? Nawe urahazi. Uyu se umuzi, ni kwa kundi ababeshya. Ahubwo Genda, genda, ntabwo man. mubizi. Njyewe bureze, Eh. ibyo mubisubike, mufate imyanzuro ku giti cyanyu. Njyewe ubu n'ubu mu kanya. Ariko numva wariye inka rishya sha, cyangwa n'intagarasore. Uyu nguyu se? Uyu nguyu bindi bitebye, buriya mwe mwaribeshye wangu, umwana namutsindiye kera, ahubwo mwe muri mu mandazi. Wa mugabo. Serious. Ibintu ntabwo ushaka kubyumva njyewe. Ntabwo ushaka kubyumva? Oya. Ko ndeba uri bubyumve se? Oya, Ahubwo ntabwo neza byumva, cyane. ntabwo. Wumva, genda Nabyumvishwa genda n'iki? ubibwire inka Nyabugogo. Serious. Ntabwo nabyumva. Ariko kurya ukunda inyama Uyu uhita mugabo, uhitira uyu mugabo ari kuzana Kugira ngo nanabeme, oya, kugira ngo nanabemeze mubone koko ko ari byo. Ahubwo muhamagara. Ntabwo uzi ibintu bigiye kukubaho utarunazi. Muhamagara. Reka muhamagare. Mutsindire. Ugenda utwiyemereho, utwiyemereho, utwiyemereho. Reka muhamagare wumve. Na bitanu Oya. byacu. Oya. Bitanu byanyu, bitanu bihe? Gusa ufite amayinite. Erevi, uri iki? Abuzwa n'ikize ko banyafite? Uri iki? Allô baby, umeze neza? Ndaho, ni ukuri nkukunda nk'inka kabyari wabyaje inka twinikije ruhu. Vugisha ukuri. Cyane kabisa, birenze. Koko se? Cyane. Umva se mwese man, ko narindi mu rugo, wakwiyongoje ukamanuka handi nakweretse ka kayira kamanuka mu gakorodoro man, ukaza baza ukanansuhuza tukaganiraho nk'iminota 3. Urabona yaje kuzana ubwiyemezi, waza nk'araduteranyije, aradusenya. Ariko Umwenda ndawufite, gusa nyine ni amafaranga, ikibazo ni amafaranga. Yubu mfite amafaranga, uzi amafaranga mfite? Mfite amafaranga ubu ni ibyatsi. Umva, nomero yawe ni kangahe? Ndakoherereza 10,000 utege akamoto kakungezeho. Yanze kwishyuramo amazi. Yego. Yo, 0707. Kandi ejo namugurije amafaranga. Yego. Okay. Umva yakugezeho cyane. Ifuni bagaruka turangiranyisha. Umva ni ukuri, fatiraho pe, fatiraho, fatiraho uze nkugwemo nari nkukunera. Sawa chérie. Ubwo nijya kugera hanze nyine kuri cya cyapa ndahita muvugisha. Umvugishe pe. Sawa. Komeza biteho. Umva mwabyana mwe Umva umva Herve, reka maze nkubaze. Urirarana 15,000 byacu twabanye. Reka turebe noneho ko atazi. Twabanye neza nkuko turi kumwe gutya, turi inshuti. None ushatse kutwereka ko turenzeho kandi nta n'ikintu uriho. None nababaniye nabi. None ntabwo uzi ikindi. Watubaniye neza utishyuritse. Gusa urumva haratubaniye neza. Ahubwo rero mwebwe wagira ngo hari umuntu waje hano, hari ikibazo. Hari umuntu waje hano agushaka, ariko njye mbitse ibanga utazi. Nirigeze Kanze ndebe niba ariwe, ntabwo ndabyemera ko ndaje mbikwereke. Sawa nyine ntari. Kanze ndebe. Sawa nta kibazo. Kanze ndebe. Hakwije ko mwana icyabiri cyawe urumva nta kintu icyabiri cyawe ko Elvis n'ubundi umva ndere n'ubundi ngiye Blaise ntabwo ari ubwa mbere babangatiye mushaka ngiye n'undi ndimo ndabyikura. Wowe wavuyemo. Nese ubundi mwebwe mwakunze umuntu mutaravuganaho na rimwe kubera uretse kumubona. Ndashaka kukwereka yuko inyanya zera ahantu hose. Okay. Sawa tuzategereze turebe kwaza. Sanga nakubeshya ariko narabuzwa n'iki? Oya ntago ariko baravuga n'igitoki gishiritse mu isoko. Abona n'imifungo. Buri gihe ukibarishwa ubusa. Uriya mwana nagombaga kumutsindira mwana. Byari ngombwa. Akatabuze mu rutoki ni amakoma. Ese burya cyagiye mwaramurebaga nkabona mwubitse imitwe nk'imihobo murimo mumukanuriye. Ninde se kushaka kuzotora ntabwo ari wazotora. Wabyihoreye koko kubyo mubwira ari uko. Twegupfa ubusa. Uzi abavutse uzi. Reka ahubwo muhamagare mubaze n'ahantu ageze kugira ngo unabyemere. Kamuhamagare mubaze. Ariko nawe uyu munsi ushobora kurara mu mbeho. Kano kana sha. Nanjye naragatsindiye. Do aranampamagaye anyeretse ko ahageze. Byose nguyu uze ndababeshya. Karame gasaro kanjye nkunda. Aha noneho umanuka hepfo gato muri ka gakorodoro umanuke ugere hepfo gatanu hari akararo ndahita nkubona. Ubushuti bw'ino wese. Amafaranga yacu nuragize uyahereze umukobwa. Ayamo. Ariko reka mbabaze, mwebwe ntabwo mujya mugira ikibazo mukanyifashisha. Ntabwo mujya mugira ikibazo mukanyifashisha. Ariko ibikoba biri kunkuka. Chérie. Umeze neza. Urashima Imana. Urishimye. Umeze neza. Chérie ndagukunda. Urakomeye. Mwana w'umusore kabisa w'ibigango. Amakuru. Ya, suhuza bano ni abashuti banjye. Yego, ni abashuti banjye. Bite mukobwa? Ni byiza. Aya, kuki ejo nagombaga kunyitaba? Okay, sawa. Muziranye gute ko ndeba afite ikibazo? Serious? Nukuri nawe nta nziranye nawe. Ntaho? Umva Ereva. Uretse ngoreke gato. Nta kibazo. Uretse gato. Nta kibazo. Ati gufata umwanzuro ukomeye. Ari ibintu utaruzi kuko nahoze mbikumva neza. Izi ni verisuma utigeze wishyura. Wibuka yuko na 5 byacu bitumye. Urirara mu 10,000. None birangira rero taduhaye ndabona ushatse kutwereka ko turenze. Aya mafaranga nayo umenye yuko ibyo birimo. Ariko se uwo mujinya ubundi muwukuye kuki muwuturikije kuki? Ntabwo mbizi nanjye sinzi ibintu bihindutse mwana. Ntabwo nzi ukuntu bihindutse kandi twaganiraga neza. Oya uretse gato yagenze mwere. Wa mwinjire mwana. Ugenda usigana. Mwinjire ugende. Bate rusate. Cyangwa. Akoze mwana uko ko. Genda. Ase mwana. Sheri, mwana bariya niko baba bameze. Ni ukuri ko Imana bariya niko. Bariya bagira umutima mubi wa. Umutima mubi? Ku buryo bagusora mu nzu. Bansuye kuko hari ibitagenda. Ni wa mujinya wabo mani baba bazanye ubu bagize akantu kifuhe ni ukuri kw'Imana. Seriously. Ngo ayo mazu ari he? Ko bakwirukanye mu nzu urajya he? Kumbwira ngo ufite amazu, ufite amafaranga, ayo mafaranga ari he? Ngiye kujya kuri banki, ngiye kujya kuri banki kubikuza ngende ndabona amafaranga ndabona. Unshishaga turadunda 10. Oya ntabwo nigeze no gushukisha sheri. Nese ko nyakoherereye. Nga wakira kuri konti 50,000 uranywa. None hase nko mu minota 10 nayashyiraho. Iminota 10 yose se y'iki kandi aka kanya. Aka kanya. Mu minota 10 ndabanyaguhaye. Mu minota 10. Iyo minota yose se ni y'iki? Akanya karabyo. We ntabwo uzi ko umukunda sheri. Umva nkubwire. Ndabona ibintu byahindutse se byahindutse. Nese nawe ugiye kuba mfatanye ube nkawe kandi. Wapi ariko ibintu biragaragara. Bigaragara gute? Biragaragara. Ndaje urambwira ngo ufite amazu, ufite amafaranga, ngeze. Sheri reka nkubwire impamvu. Umva nkubwire impamvu. Ibya urajya hehe? Wabanje ukanyumva. Urajya hehe? Nyine ngaho nyumva bazi. Ntega amatwi. We impamvu bansohoye we ntabwo ubibona, nta nubwo ubibona. Banza nyine unyumva ariko tega amatwi. Bariya bose baragukunze barasaze. Urumva? None bashatse kubikora kugira ngo bansebye wowe noneho unyange bo bazafatireho. Nicyo kintu bashaka. Ni komedi wari uri gukina. Wowe si komedi. Nicyo kintu bo bari gushaka kunsebya kugira ngo wowe uhite unyanga noneho bo bazahite banywa. Ntabwo babigukora. Ndetse iyi nzu ejo bundi ninjye wayishyuye. Bakaba bari gutanga amafaranga. Ngo amafaranga 5000 waje kuyabishyura. Singiyi utubahamagaye kandi bavuga ko n'amafaranga ubarimo. Kandi ubona bananyingiranye cyangwa banakinguye mani. Kubera ayo mafaranga ubarimo. Sheri, ni ukuri kw'Imana. Nyuma y'ibi byose, njye ntabwo nakomeza kwihanganira ko kuki kubera n'umuntu ubeshya. We ariko banza unyumve nuko. Wambabare ukanyumva. Nyumva ariko. Aya mafaranga nubwo ushobora no kwishyura umva hamwe. Uragiye. Wambabariye baby, wambabariye please, please. Mwana mwanyenguriye mani, mwanyenguriye koko. Sha mana nyagasani mani, umva mani, mwambabare koko mukamfungurira koko. Mwambabare ko mbasabye imbabazi koko. Mwambabari. Ubu mwibagiwe n'ibihe twagiranye koko. Mwambabariye koko. Mana nyagasani koko. Ubu koko mwankiriye koko. Kwibyo munkoreye bihagije koko. Mwambabariye basi. Watubujije kwiruhukira. Mwamfashije koko. Ubu ibyo munkoreye mugiye kugerekaho n'ibindi byo kundaza hanze koko. Ugomba guhara ko ibintu wakoze ahubwo bibi. Nese munkoreye ibiki ni iki kidasanzwe Ese ni ngombwa ko mwagombaga kunteranya na sheri wanjye koko. Koko mwambabariye koko. Umuranshaka. Niyo mpamvu wahindura isura nk'imbwebwe se. Ahubwo tuvire no ku ntebe, tuvire no ku ntebe. Nave no kuri iyi ntebe. Oya reka mbabwire namwe muri abantu. Mugize kunteranya na sheri. Mugize kugira gute. None muranyirukanye n'utwenda twanjye uburyo ndararaye mana. Ndararaye ko. Ndararaye nuzubwiye ko wabaye 10,000 ntabwo wabona kuri. Ubwo ni ukwiyemera ufite nande. Ufite nande. Werekanye ko ufite nande. Kandi ibyo ntabwo ari byiza kandi nyamara wisubiyeho. Nyamara wisubiyeho. Ese mwana mundore mwana ninje neze mwana ndaryama. Nyine wisubiyeho. Oya naribu n'amafaranga yanyu. Uzayaduha ryari? Nzayaba kuwa gatanu. Ariko tugiye kubana kuri kondisiyo. Ko twabanye neza tugasangira akabisi n'agahiye. Ese muhindutse mute? Kuki wipasa muremure ko watwishyira mu ntebe utari wowe? Aho kugira ngo munshyigikire mwana nimwe muntabye mu nama. Ubu ntabwo njye nabaye imbwa kubera subizi si wowe wabiteye none nawe arakora ari sawa nyine. Ni kuri kondisiyo turaza kubana. Uyu mugabo uzajya wiyogana, wisigane, wirarane, yego, wigaburire, yego, wihahire buri kintu cyose. N'umuntu uzajya ucana uzajya aba wawe. Icyo umwana aririye barakimuha. Ntituzajya tujya kugera tuzajya dufunze asigara inyuma. Ariko mwana sawa nta kibazo mwana. Andere wivunika. Nta kibazo ariko yabyemeye. Nta kibazo.